Seka nongere ngusuzekanwe ikaze nize gukomeje kumererwa neza cyane mu bice bitandukanye bisi uhereremo uwo kurikiye baryinyonza Talk Sport merci beaucoup ndagushimiye gufungura iki kiganiro nizere ko kabisa umunsi weje umizi ugenze neza cyane nizere ko minsi mikuru ya kuryoheye nayo bitagenze neza ku impamvu nyinshi zitandukanye zitandukanye zo muri ubuzima yabo ukene ya uburwayi yabo ibibazo yaba bijye bya byinshi mu gikuri nibuze ko bitagenze neza mu vraiment pour ça na bihangane haje kizagira bigende neza wiyumve katari ko bizahora tujye bizirikana nyungu ntagari ko bizahora iminsi yose ntago ihorisa cyugomba gusabwa kimwe gusana nuko utagomba kwiburira icyizere ya hagi kizagira bintu kandi bigende neza cyane so hanyuma kandi reka ngushimire kwa ko subscribe nabo bayitarayikora na gusa kunyango ikore ukabyara kuko dufite ngo kuno mwaka twazuzuye 2010 ndatumaze kugera mu 2009 ndabashimiye cyane aho tugeze yandirimo ngaho ugejeje ukora mbaye ngushimiye namwe mugeje mu kwa subscribe mbaye mashimiye kabisa ariko gahuna nuko twakozuye 2010 imana izabidufashemo so reka ni gutinda rero twigiye twinjye makuru akomeje kuvuga mu cyo gitondo y'imikino ni menshi ariko ndashaka ko tuyacamba vava kuryo uyu munsi pime igiraza kuzakirikare izi kuza twabicacana twabikize ku ruhande reka demo equipe Liverpool ku mutozo twa Jurgen Klopp no magabo twa Jurgen Klopp yongeye kugikina tubwira kuri Jude Bellingham ku makuru akomeje kumugera mu equipe Liverpool icyakora yinde kutubwira kujyanye n'amafaranga none umusore rero uri korewa gaciro kari hejuru cyane za miliyoni ijana Jude Bellingham rero akaba ari umusore umwongeza akaba usukira mu kibuga gati ukina ikipe ya Borussia Dortmund akaba rero acakora amakipe menshi atandukanye nk'uko nababwiye ku mugani burayi ni menshi kabisa mu by'ukuri nigeze nanabwiye ko cyane mvuga ko ane umukinyi uzabari transfer saga yino yageza meza igiye kuza Liverpool ikaba rimwe makipe araho ngaho ashaka urumva rimwe rero ugomba kuza bari afite agaciro kari hejuru cyane akaba rero hamwe n'ikipe ya Real Madrid ikipe ya Man City nazo zamaze kugaragaza ko zakifuza urumva rimwe ikintu mutaka cyane kunyaka 19 amavuko gusa Klopp yamufashe nk'umuntu udasanzwe bigenewe n'imitwaro yagize avuga ko ndikuri ngo yakifuza kumubona nawe ageze Anfield ariko ngo arabizi ko atazaba arakatsikoroke cyane ngo guse ngo mu kwezi kwambere ngo cyari ikintu cyose cyane ngo biragoye magambo ye yavuze ngo ntekeza ko buri wese twemeranya ko ari umukinnyi mwiza cyane mu gikuri atkuva rero yaje mu gicucu dajya amaze kwigaragaza neza cyane n'amagambo yavuze kuri match ufite n'ikipe ya Aston Villa bwa Rugby press conference akomeza tubwira ngo ibaze umuntu wamubonye bwa mbere ati ibaze nk'umuntu wamubonye bwa mbere ari umwana muto cyane ati subwo yari afite imyaka ingahe ati neza ntekeza ko nta muntu hari washaka kuba yarazi neza ko umwana afite imyaka 19 kuko akira nk'umuntu mukuru cyane atameze nk'umuntu ukina nk'ufite imyaka 28 ati yagize igikombe cy'isi kidasanzwe ati ndetse ni mwiza mu bintu byinshi ati ibintu ashobora gukora mu kibuga ati ni ibintu bigoye cyane kubyiga no kubimenya ati ni ibintu bigoye cyane kabisa ati kuko n'umuntu yadapta kandi agakura vuba vuba cyane ari umukara noneho agizwe noneho kubijyanye na anabazwa ku mubano afitanye na Anderson ati muhungu witwa Bellingham afitanye umubano mwiza cyane na Jordan Anderson ati se uyu mwana ushobora kuba wamufasha kuba yazamo equipe Liverpool yavuze ko mu byukuri ngo ntagakunda kuvuga kujyanye n'amafaranga ku mukiri nka Jude ati ntago yabivugaho ati niba dushaka kugira favor dukora ati twagakwiye kureba development ye tukareka ko twaba tugiye kumushyira ahantu heza hanyaho akwiriye kuba yajya ataka kujyanye n'amafaranga byo ntago ariko nabi twaramo kabisa kabiri rero arimo kapita twa Jurgen Klopp abaje kumva ngo twa Jude Bellingham kuko niyo mu kipe ya Liverpool yifuza cyane muri iyi minsi so reka twite sasa none nani makuru akomeje kuvuga kujya kano kanya tuvuye kuri yo mu vandimwe twa Jude witwa Kevin De Bruyne yagize cyane tubwira nayo kuri Erling Haaland nayo hari mu kiganiro n'itangazamakuru rero none tuzamo ikipe ya Man City kabisa komeje kunyeganyeza amakipe bigaragara ko inose z'abateye ubwoba aho mu kirisho ndanye namaze gutse ibitego gera kuri 24 muri competition tout confondi akaba rero umugabo witwa Kevin De Bruyne yongeye kugaruka atubwira ati mu byukuri ati uyu nguyu ashobora kuzakuraho ibya Messi n'ibya Cristiano aramutse abaye Serie akaba rero ku myaka 22 numpeti akaba ari umwe mu mapeti bavukiye mu gihugu cy'Ubwongereza ariko atari umwongereza mu byukuri ati kose ntago nyine se ntago ari umwongereza ko n'abantu bahari kabisa akaba rero Kevin De Bruyne yatubwiye ngo Haaland ati muri kariyeri yamaze kugera kano kanya ku myaka 22 amaze gutsinda ibitego birenga 200 ati rero birashoboka cyane ko ibitego 600 cyangwa 800 ashobora kuzabitsinda nara mu karifite mu gikuri ati ibintu bishoboka cyane ko yabikora ati kuko niruteza mu mwiza cyane akaba rero campaign ya Man City muri umwaka kabisa ari kugenda yisucceeding ayitwara muri za cyane akana Pep Guardiola mu gikuri yamushimye cyane mu byo yitware ni vende jo kuri Carabao Cup akaba rero Kevin De Bruyne mu yandi magambo yatubwiye yavuze ngo mu ntangiriro twabonaga Julian ari uri talented cyane ati nawe yari talented byata atariko ntago uze ntago uzi ko ibintu bizagenda cyangwa bigenda iyo umukinnyi aje ave muri South America atariko bya twabonye ko mu gikuri nawe rumwe mu meza mitwebwe twishimye ko tumufite angaha atariko n'umuhungu witwa Haaland ni ikifaru ni ikimasa kibi cyane ati biragoye cyane kuzumva ko yahagarika gutsinda akaba rero
ari amagambo batangaje ku mbaraga yitwa Erling Braut ku mukubye yatubwiye mu gihe kandi makuru akomeje kuvuga twita cyane mu kipe ya Tottenham Spurs. Umutoza witwa Antonio Conte yavuze ko by'ukuri ko yavuze ngo ntago nizera ko Harry Kane ashaka kuzakorwaho nuko yahuje penalty mu gikombe cy'isi, ngo agomba kuzaba ari tayari akazabera kuri mugenzi witwa Roberto Baggio muri 94 atakagira mentalite iri ku rwego rwo hejuru cyane mu by'ukuri ku buryo atabeze kuza gukorwaho nuko rero agera ahuje penalty. Mu magambo y'urumva ni mu nama press conference baba barimo bitegura match kuko nk'ikipe ya Tottenham ifite match mu kanya saa 8 n'igice n'ikipe ya Brentford yavuze ngo yagize igikombe cyiza ngo byari incredible. Ariko ndashaka ko arebera ku remind y'umuntu witwa Bagiye muri 94 urumva abwo twavuga ko ari umuspecialist cyane muri penalty ati akagenda ati akayusha ati kandi byaramubabaje cyane ati ntabwo byari bitsanze kuko ati ntabwo yarasanzwe yusha cyane ati rero nibaza ko na Kane agomba kumurebera cyane akareba ko nza kuza kubigenza ati Bagiye yagize irushanwa ryiza cyane ati ko naje kuza kurata penalty ariko ntabwo yigize abimuhungabanyaho cyane ati ndabyibuka neza uko byagenze icyo gihe. Urumva na Antonio Conte watangaga urugero rero kuri Bagiye avuga ati mbyukuri ntari Kane agomba kuba ari tayari ku match y'ikipe ya Brentford akaba ari umuntu witegeye ko yabona igitego akugira ngo aze kuza ku yereka ku kuza kudutengwa kabisa akaba ari amagambo y'imbaraga yitwa Antonio Conte. Reka twitire amakuru akomeje kuvuga sasa reka tujye no muri ekipe ya Chelsea. Ekipe ya Chelsea umutoza yitwa Graham Potter atubwira ko ngo mbyukuri ngo yifite icyizere cyane ngo nubwo yicariye intebe ishyushye ngo yifite icyizere ko ntacyo azaba ngo bigendanye n'iki bigendanye n'uko ngo yahuye na nyiri Chelsea ko owner nivuga ko owner wumve ko bitandukanye na owner ko owner umugabo yitwa Bernard Gabli ngo barahuye muri breakage ikombe cyiza. Graham Potter avuga ko mbyukuri yahuye na Bernard Gabli ndetse ngo banaganira ku hazaza k'ikipe ya Chelsea cyane avuga ko mu gikuri ngo Potter ugomba kuba azagira success irenze ya Thomas Tuchel nk'uko yaje kuza kumusimbura mu kwezi kwa cyenda akaba n'umugabo w'imyaka 27 yavuze ko mu gikuri ngo yifite icyizere ko azagumana ikipe ya Chelsea rero ngo nk'umukozi wayo cyane nyuma yo guhura na boss wenyewe wa nyawe kabisa. Akaba rero Potter yaje kuza guhura n'uyu mugabo i California hari muri break igikombe cy'isi rero ahura na Gabli amwe mu investor bakomeye cyane kabisa bari nyuma ya Todi Boyle wangu niyo umuntu ukize amafaranga menshi ubona buri Todi Boyle afatwa nk'umukozi afatwa ni umukozi ariko uri mu bintu bye kamivuga mu guru yashyizemo amafaranga ye ako Steve ni umukozi ibyo mu byumva koko n'abashahodaza ari nka batatu bane batanu ariko bakagira umwe no uba mu bintu by'ukuri. So akaba rero ino club iri mu biganza by'abanyamerika rwose ngafite icyizere ko bizagenda neza cyane kandi bakagira ku musaruro rero hanyuma yuko rero ahuye na Gabli. Gabriel n'umugabo umeze nk'umwarabu simba mujye mumubona enda kandi kino foto nawe cyo kwibereka neza muri n'umugabo ufite kantuza mu ijosi kameze nk'aka nka service card kamivuga mu buryo ni service card mu ijosi ngira ngo mikwireba ameze nk'umwarabu afite imisatsi y'umukara akaba rero yarahuye rani yarahuye n'uyu mugabo w'ikipe ya Chelsea n'umutoza batoza rero ngo byamuza muri kizere kabisa ko bahuye ngo bakaganira kuri project ikipe ya Chelsea ngo yo mu gihe kiri imbere cyane kuri rero ngo bibe bifite icyizere ko nta kibazo kimwe akazi ke azakagumana nabwo tuzategereza turiye kuko niba ndazatanga umusaruro watuma baca kugumana akazi ke muri ekipe ya Chelsea. Hanyuma kandi twitwa rero amakuru akomeje kuvuga kujya kano kanya umugabo witwa Jurgen Klopp still ahangana nabona yari yongeye kugaruka kuri Jude Bellingham ariko nono yari yahinduye angle kubivugamo yavuze ngo tutamutse tutabonye Champions League umwaka utaha sindi sire ko twabasha cyangwa se sindi sire ko natwe ubwacu twakwifuza kuzana Jude Bellingham. Akaba yavuze ko mbyukuri ngo Jude Bellingham ari umukinnyi mwiza cyane udakwiye gukina amarushanwa arangwa aciriritse cyane abako mbyukuri ngo baramutse batabonye iki mwaka utaha rwose ngo zino target zabo ntago baba bagiye kuzizana kabisa ngo asa ko babanza bakangiza mu myanya ine ya mbere nk'uko rero Jurgen Klopp agiye bitangaza ubwo no gutegereza tukareba uko bizagenda. Mu gihe umugabo witwa Martin Coyne yakoze icyo nakwita ngo ni talks tactics cyangwa se tactical talk agaruka kuri ekipe ya Arsenal avuga uburyo ikipe ya Arsenal yagize umwaka mwiza cyangwa se yagize intangiriro nziza cyane z'iyi sezon akaba rero yagize anatubwira ati mbyuko Gabriel Jesus ategereje gukora amezi agera kuri atatu kubera ikibazo cy'imvune yahuye nacyo ati uno musore w'umunyabrazil akaba yagize intangiriro zidasanzwe cyane ati uno mwanya wa Edinket kugira ngo arebe ko yatwara Arsenal nibura akabasha kwambara inkweto za Jesus ntizimujabuke cyane. Bafite ekipe ya West Ham bagomba kuza gukina nayo rero akaba rero n'umugabo batubwiye ko by'ukuri ngo numpe tukiri mutoya cyane ati ntabwo yigize abasha ku bwavuga ngo Kate ngo ntabwo yigize abasha gukombinga abanoma bisera kugira ngo arebe ko yababera umukinnyi mwiza cyane w'agatangaza ati ariko iki ni cyo gihe cye cyanyacyo tactically yavuze ko ngo ari cyo gihe cyanyacyo cyo kugira ngo abashe gutwara ekipe ya Arsenal. Hari agarutse agaragaza uburyo Gabriel Jesus singa ari umukinnyi pushinga cyane agaragaza uburyo ari umukinnyi ufite energy nyinshi mu kibuga mu buryo bw'imikinire atwereka ko ari umukinnyi mwiza cyane ku buryo ngo hagaragara mu gutsinda gusa ubwo participation mu mukino ngo ni participation iri ku rwego rw'ejo cyane. So, ibisobanuye mu buryo bwinshi
wenda tuza kuza gufata umwanya tuze kuza kugurisha kuri yo tuza kuza kubigaruka wenda mu kiganiro cyari kuko yeso ni byinshi cyane ndamutse ngiye kubivuga icyo cyonyine nangiye kugaruka aha ngaha kandi ndashaka ko dufata like ngenda mbonje kuri buri wese gusa tubwiye ko muri rusange cyane nakubwiye kirimo yatubwiye ko idinketi yango akwiriye gusheringa kandi agaprovinga ko ahagije gusa igihe n'umunyabrazil adahari instead yo kujya kuza gushaka abandi bakeneye so rero tugomba kuza kubibona kuri boxing rero tugategereza ko bigenda cyane ndetse na Mikel Arteta nabwo yaje kuza kubakinga witwa Edouard Nketiah ava ku byukuri ngo biroshye cyane kabisa ko ari bizu kuza kinjira mu nkweto za Gabriel Jesus ntagira ikibazo na kimwe kiza kuza kuba kuko nare ngo ni umukinnyi mwiza cyane kandi uri ko gwego rwiza kandi ufite n'icyizere rero akarongo n'umusore myaka 23 amavuko waje kuza gusinya amasezerano mashya rero mu mwaka ushize mise mitambutse amaze kwigeragaza agatsinda ibitego bitanu mu kinyi 7 ya nyuma uri kubyumva akarongo ategejwe n'akazi katoshye gatoya nyuma yuko witwa Gabriel Jesus avunitse mu magambo rero Mikel Arteta yavuze ngo mufite ikize ngo mfite ikize cyinshi muri we muri buri mukino tuzakina ati kuko tubibona buri munsi tubona cyaza na buri munsi muri equipe yacu ati ni umuntu by'ukuri ati buryo agenda akura umunsi ku wundi nk'umukinnyi atubona ari ibintu byiza cyane kandi byahesha umuntu agaciro akaba rero nyuma kongera amasezerano kabisa hari isaza na Gabriel Jesus kugira ngo akomeze ku transforming attack equipe Arsenal akaba rero Nketiah byaratumye abona chance nkeya zo gukomeza gukina umupira nyuma yuko Nketiah yaramaze kwinjira mu by'ukuri mu magambo ya Arteta kumeje vuga ngo twabonye igisubizo umwaka ushize ngo twe tumukeneye ati yaduha igisubizo mu by'ukuri ati kandi bigaragara ko amuntu tayari ati niba mvutwana muhandi amasezerano mashya ati ko numu key player muri equipe yacu kabisa equipe ya Arsenal akaba rero umutoza mu by'ukuri yatwe ko mu by'ukuri ngo nabandi bakinye ba Martinez bagomba guhita bafata ishingano ziri ku rwego rw'ejo cyane kugira ngo akomeze gutwara ino equipe ya Arsenal abari kuri bazajya babigenza cyane ari nako ino equipe mfite ikiri kigano cyihari n'ibyo kuzagenda kukugezaho cy'amakipe mu by'ukuri ugenza kuza transfers ariko still cyane mu bigano n'umva ngo twambikare mu by'ukuri equipe ya Shakhtar Donetsk biketi tafite ikize ndirisha kwa yarajya mu kuri kwezi kwa mbere nkuko rero ibinyamakuru bikomeje kugenda bibyandika cyane no magambo yavuze ko by'ukuri yavuze ko by'ukuri ngo umwaka ushize hari byagenze ariko uno mwaka hacyo bashaka kongera gukora mu by'ukuri yavuze ko by'ukuri ngo biramutse bikunze ngo wabona rutahizamu ngo ibyo ngibyo ngashaka kwa yabitwiziza ko wabona rutahizamu biramutse bikunze bamufata atari ko ntago bashaka kuba batanga amafaranga y'umurengera cyane ku mukinnyi bidakwiriye ako kana none yakarengejeho ngo ntago twatanga amafaranga y'umurengera ku mukinnyi tubona ko bidakwiriye ko dutanga amafaranga y'umurengera ka rero ari equipe ya Arsenal kujya kano kanya na Mikel Arteta wabo mu gihe muri zino matches zisigaye rero witwa Granit Xhaka ngo n'ufite inkoni ngo n'ugomba kuyobora kabisa ino group ngo afite group kabisa ngo yabakiye bagiye kwibatsa no bose ngo bafashe equipe Arsenal kwa yabasha kurekipera ano muri tufite kujya kano kanya rero ngo niyo kiongozi ngo iyo group rero ngo agomba kwitwara kabisa kare ko yakomeza kwihanganisha n'equipe ya Man City akaba ari mu gihe twa Granit Xhaka usa naho ari buze kuza kuyobora group equipe Arsenal igomba gukomeza kuyobora hanyuma kutujya muri equipe ya Newcastle United mu mutoza twa Eddie Howe yigize cyane tubwira ku mvune ya Saint-Etienne Maxime kabisa no mutoza equipe ya Newcastle akaba tubwiye ko mu by'ukuri ngo ku ruhande rwe ngo naramuka ngo atabonetse igice cyose ngo bizaba ari ikibazo urumva avuga ku Saint-Etienne Maxime ngo naramuka abonetse igice atabonetse igice cyose ngo bizaba ari ikibazo ko ngo umukinnyi batekereza kandi bafite muri gahunda zabo rero ngo kashaka kuza akaba ngo kaba yabafasha ngo kwitwa neza cyane mu buryo cyangwa se ubundi Saint-Etienne Maxime ni umusore wagize ibibazo by'imvune mu ntangiriro z'isezo ku buryo ntago sezo yigeze igenda neza cyane kabisa akaba rero Eddie Howe yavuze ko by'ukuri ngo biracyari ikibazo ndetse ngo ubundi yakoresheje ambo disaster ngo birasa n'ikiza mu by'ukuri ngo kwa Saint-Etienne Maxime akiri absent cyangwa se atari kuboneka abako mu by'ukuri ngo ni ikibazo gikomeye cyane ku ruhande rwabo kabisa koko kuva mu kwezi kwa cumi umusubizo mu kwezi kwa cumi n'abiri hafi kwa mbere ngo kuva mu kwezi kwa cumi ntago numva rumwe rero araboneka akaba rero yagombaga kwitabazwa muri mikino iri imbere ariko ntabwo ribuze kuza gukunda ni umusore ukiri muto cyane bijyanye n'imyaka afite imyaka 25 yonyine y'amavuko so mu magambo rero uno mutoza yavuze ngo mu by'ukuri ngo ntago nyine it's unbelievable ati ntago byumvikana ati kuko kuba ataraboneka kujya kano kanya n'ikiza kubera ko ngo ni umukinnyi uri unique ni umukinnyi udasanzwe ufite skills ziri ku rwego rwo hejuru cyane iyo hino abadefenseri ngo ntago abashaka kabisa ngo ntago abadefenseri baba bashaka gukina nawe bamwita Maxi rero ati Maxi ati ni umukinnyi uri massive ku ruhande rwacu ati uramutse umubonye hakiri kare ati byaba ari ibintu byiza cyane ati tugomba gutegereza tukare kuko afite ubushobozi bwo kuba yafata opponent cyangwa se yafata uwo ahanganye akamushyira ku birenge by'ubundi akamutwara agakora za dribble nyinshi ananga muri Premier League rero ati ufite umukinnyi nk'uwo ati ugomba kumukinira cyane ati nk'ubu ati dosa turasa n'abari kumwubakiraho cyase dusa n'abakeneye fitness yiwe atukare ko yaba ari ku rwego rwiza cyane rero rwakomeza gufasha ekipe yacu akaba ari umusore twa Saint-Etienne Maxime umusore mu Faransa cyane imyaka 25 y'amavuko ukomeje kuba ku rwego rwiza byatari reka tuzategereje turi ukuntu rero bizagenda mu gihe kandi twitora n'amakuru twa Frank Lampard akomeza ku insist avuga ko mu by'ukuri
ngo abafana ikipe ya Brighton, Peter ya Everton bamuhaye support iri ku rwego rw'ejo cyane nyuma ya poor performance yagize rero mu ntangiriro z'iyi season. Akaba akomeje kuri ngo n'abakinnyi ubwabo bagomba kuba bafata umwanzuro cyangwa bagafata responsibility zo kongeramo imbaraga ndetse na intensity ku ruhande rwabo kugira ngo reko bashimisha abantu bafana, kuko arabize ko igihe bagezeho kuri Boxing Day match of the ikipe ya Wolves ngo ni match yo kongera kuri ikipe imbaraga ndetse no kongera gusubiza ikizemo abafana kabisa. Akaba rero tugomba guteza kuri Frank Lampard, mu gihe utwa Philippe Coutinho agomba kugaruka mu ikipe ya Aston Villa kuri Boxing Day kuri match afatanye n'indi ekipe ya Liverpool. Aba kumye kuri ngo agomba kuzaba yitaye ngo n'amacho agomba kuzaba yamusubiza muri career ye byanyabye kabisa, nkuko Unaimery insiste avuga kumye kuri ngo yishimye cyane ko afite umukinnyi nka Philippe Coutinho muri Swadie no mu Brazil. Rero waje kuza gutengwa abantu kuva yahagera kabisa, ave muri ekipe FC Barcelona atanzwe miliyoni 17 yaje kugenda gitozo twimvune cyane kuri kugenda naka kanya ntaga aremeza abantu byanyabye byuko kwiko. Rero ngari umukinnyi kabisa wanyawe hari igomba kuba yabatwara neza cyane. Hanyuma kugira ngo iki kiganiro bashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda. Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport, ama jezi meza cyane agizwe kabisa maya makipe akomeye ku mugani burayi yakomeye yose kabisa. Ushaka jezi original apana za zinusanga bapapira n'iki byose za fake za ngozi za mafuti, ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda sibyo byo inagufite ko ina makota ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane, makota ava mu za Turkiye, makota ava mu Butaliyani, yandujyana mu bukwe, yandujyana mu nama, nono amashati agizweho amadebana kwa kira kitu. Mu byukuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda, ubundi bigufashamo gweze byose wakifuza. Ibaza umuntu kugira amakote, umuntu gufata akaguhereza jezi wifuza zose kare ku mafaranga make ya cyane. Mbabwiza ukuri banyarwanda, banyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwito nziza nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya musirimu. Ni ukuri ku Imana umenye ko nicyo gisubizo cyonyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba n'amakote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda. Bakora hehe? Bakora ngaha mu mugi kuri Saint munsi gato ya Centenary House. Ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta andi bacuruza amatelefoni, ubundi gahunda zikazagenda neza cyane muri Bismart Rwanda. Fata telefone hamagare 0781 46 88 92 cyangwa 0781 21 12 88. Bismart Rwanda bakwatse. Hanyuma ikipe ya Wolves nayo yamaze gutangaza kwitwa Matthew Skinner, bamaze kumwibikaho kuva mu ikipe ya Atletico Madrid kakaba kuntizanya kujya ku mpera z'iyi sezo. Rero harimo na option Deschamps cyangwa se option to buy ko bamugura. Rero bamaze kuyitangaza rero nta kibazo gito cyane, ubu ngubu n'umukinnyi wabo agiye ngo amutangaje mu ijoro. N'umusomyi wa Brazil rero akaba agomba gukorana na Julian Lopetegui, akaba yose ninge ya mbere rero akoze Julian Lopetegui muri ikipe ya Wolves. Ni ugutegereza tukareba uko bigomba kugenda kabisa. Mu gihe twihuta cyane makuru akomeje kuvugwa cyane, hari umugabo witwa Andrew Cole yavuze ngo mureke gukomeza kubaka izina ryanjye, mureke gukomeza kubaka izina ryanjye bize kubera iki. Yavuze ko mu by'ukuri ngo ari nonsense kuba bakomeza kumukompa n'umugabo witwa Darwin Nunez kuri social media platforms. Akaba ari no muri legendary equipe ya Manchester United yabwiye aba bantu ati mu by'ukuri mumbabarire murebe itego natsinze muri Premier League, mureke gukomeza kungiranya na Darwin Nunez. Bamujyanye bavuga ko nawe yawushaga cyane nyine. Urumva Cole yatsinze igitego cyo kwinjira 2017 muri shampiyona y'Abongereza muri rusange. Urumva gusa imibare ye still isa nari myiza, ariko ngo ari mu kigero usha cyane kabisa kuryo bamufata nk'inyuma ya ba Wayne Rooney, ba Alan Shearer ndetse na ba Harry Kane. Akaba rero ngo batangiye kumujyanya nitwa Darwin Nunez cyane cyane bijyanye no guhusha. Rero akaba ngo atishimiye cyane kwa kabisa inyuma bari kugenda bamugiranya muri buno buryo muri kera atishimiye cyane. Mu gihe abafana bagiye gukritika umugabo twa Mamesara, ariko mukunda ko yabyihoreye cyane kabisa n'ubushize baramukritika gushimira gaba cyase yishimira gano heri ndetse kanefuriza ni inshuti ku muziki social media platforms ziwe, kuko ari umwisiramu. Rero abafana bamukitse babayisira bavuga ati mu byukuri tinago byari bikwiriye ko ngo yiziza Noheli ari kumwe n'umuryango ndetse n'abakobwa be kuri social media platforms. Ariko mu byukuri abafana bamutse babayisa bati mu byukuri ati Mosarati ndagukunda, ati ndi umufana wa Real Madrid, ati narakubonye kenshi gashoboka nk'umukinnyi, ati uranye inspira cyane. Ariko nyuma y'iyi tweet akanoronga view you is my role model. Atari ko nyuma y'itweet wakoze sinshaka kongera kukorera nk'umuntu role model wanjye, ati urantengushye cyane, ati nuramuka udasibye itweet nzakwanfollowing. Abafana ndabakunda nanjye yanga abanye mumbwira ngo nkakora nka post muti no ati narihangaye cyati ati ndagukora ndanga ndakora ni follow kabize. Ibyo bibaho ako ntibazi ko personality zabo zose zitandukanye tse na nyine na imaje yabo, like ugomba kwifata nyine mu muri imaje rusange.
uri kwitwara nk'abayisilamu kandi utabanye n'abayisilamu gusa. Waba umwisilamu nibyo kuba idini ryawe, ariko ntibyakubuza kwifuriza abantu isabukuru noheli nziza uri umwisilamu. Ni ibisanzwe, sibyo? Wanitwara nabo wanabasura nkuko natwe tugeze twe ndusura abayisilamu iyo bageze iminsi mikuru yandi yo kurya yandi. Undaraza ngo ati ngiye guhagarika kugufollowinga ndetse ndeke no gusupporting ikipe ya Liverpool kubera ko uri guselebura Christmas n'abakristo nkaje nyumvira nawe. Fana ni hatari kabisa. So nuko rero diri ya Mosala yagenze kabisa. Ibyo nuko baje kuza kubitwara akariko byari bihagaze mu gihe imana makuru abutwa kirene mapenetse na Lionel Messi bakaba bayoboye rero aba star kabisa bifurije abafana b'Inoheli nziza imana bagaba barimo ba Tyson Fury n'abantu benshi batandukanye kabisa mu miryango ya Jesse Lingard ba Zlatan Ibrahimovic bakaba rero bamwe namwe bahisemo kuba bakiziza Noheli bari muri gym nka Zlatan Ibrahimovic kabisa yarari muri gym ari akaba ari aba star batandukanye bifurije Noheli nziza rero imiryango inshuti n'abavandimwe byari byiza cyane ku mugoroba akaba rero umunsi w'ejo wari umunsi w'amateka ubundi urumva abari umunsi w'amateka rero kujyanye na Noheli abakristo bagomba kwizihiza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kabisa. So nuko bihagaze rero amakuru ni menshi ariko reka muri kano kanya ndabini nahangaha wenda ndabize kuza kugaruka n'andi makuru ariweze kuza kwikira mu kiganiro cyiza kuza kwikira kuko ndashaka kuza kukwereka ikiganiro yenda mbararikira mu kiganiro cyiza kuza gukurikiraho chatina nababonje kugira ngo mumenye uko muza kuza kwitwara mutasa kuza kujya kure tubize kuza kugaruka ku makipe akomeye mu gihugu cy'Ubwongereza yose mu kiganiro cyiza kuza kwikiraho ndashaka ko tuza kuza kureba transfer target mu kwezi kwa mbere bihagaze bite amakipe ari gutekereza cyangwa akomeye cyane mu gihugu cy'Ubwongereza uko mu kwezi kwa mbere ku isoko ari gutekereza iki means ekipe uko byanjye kose iraza kuza kubirimo tutaza kuza kujya kure. So mwibutse rero niba utarakwa subscribe na gusa kugira ngo ukore kano kanya kuko twamaze kujya already umuryango wacu amaze kuzura 1900 ariko target nuko no mwaka wazuzura dufite 1010 mbaba rero niba utarakwa subscribe tuyikore icyo masaba twebwe dukore maximum yacu none tumara gukora maximum abo tuzaba dufite bose cyase no muryango wazamaze kugera hose will be happy for that. Tuzabyicira ko bizaba ibyo ngibyo azaba ariko tureshya muri uyu mwaka nabyo tuzabizelebura ka tuzabyishima. Wowe niba utari ko subscribe yikore kugira ngo nawe winjire muri uwo muryango none turebe uko bizarangira bigenze. Ndagushimiye cyane kandi nkwifuje kugira umunsi mwiza rero uhahe uronke guramo mu kanya mu kiganiro gikurikiraho.